amubwira ibyabaye, aravuga ngo ko mbonye biseruka bamutemeye hariya n'inka ye bakaba bayitemeye hariya, biriya ni ibiki? Sinari nzi ko bagenda nijoro, nabimenye mbibwiwe na Twana. Niwe waje ansanga aho ngaho arambwira ati bagenda nijoro, bigenda gutya bigenda gutya bigenda gutya. Nkuko yabibabwiye, ngewe nagendaga ku manywa nako karumuna kanjye, byageze aho bamfata no murumuna wanjye twagiye kureba iki, twagiye kureba aho papa yakoreraga. Ubwo badufashe bajya kutwica. Hari mushiki wanjye wakurikiraga Noella, barambwira ngo ka Pasikaziya, kubera ko kari akana gato cyane, nawe kajyaga kwihisha kirwa gakina n'utundi twana. Aravuga ka Pasikaziya uzi ko nako bakishe. Uko byagenze kuri njyewe, yambereye umubyeyi no mu ntambara, kuko njye nari umwana. Aho hose twagiye tubana yabaye umubyeyi wanjye, akajya ndyamisha, yamara kundyamisha agasigara yicaye ancungira umutekano, niko nabivuga. Tanye n'abantu benshi cyane bafite imihoro, twari uduhoro dusa nkaho dusongoye. Icyo gihe nibwo nabashe kubona imihoro bagendanaga, imihoro isongoye ityaye amugi yombi. Yesu ashimwe cyane. Turashima Imana kubw'uyu munsi. Uyu ni umunsi udasanzwe ku buzima bwacu, ntabwo rero twabura gushima Imana. Turashima Imana kubw'ababyeyi baba bateguye umunsi nk'uyu nguyu kugira ngo tuze gushima Imana, duhaye Imana icyubahiro kubw'ibyo. Nitwa Sabyumukiza Antoine, izina ry'umudendezo nitwa Gideon. Mvuka ahantu hitwa ku Kibuye, hauze hitwa ku Kibuye, ubu ni muri Karongi, muri komine yitwaga Bwakira, ubu ni mu murenge wa Murambi. Nkuko rero mubizi, jenoside yakorewe abatutsi, nubwo bicaga abantu kimwe, ariko usanga buri hantu hagiye hafite umwihariko. Icyahoze rero ari Kibuye, habaye ubwicanyi ndengakamere. Murazi amateka y'ibyabereye mu Bisesero, nubwo abatutsi baho babanje kwirwanaho, ariko igihe cyarageze barushwa ingufu, abenshi cyane baricwa. Muzi amateka yabereye ahantu hitwa Inyange. Inyange, abantu bahungiye mu kiliziya, bahungira mu kiliziya ari abantu benshi. Umupadiri waho witwa Seromba yaragiye afata imashini zikora imihanda, ziraza zihirika ya kiliziya, zihirikiraho abantu muri rusange. Abantu barahashiriye, hapfiriye abantu benshi cyane. Mu by'ukuri rero ayo ni amateka yaranze iwacu. Mu cyahoze ari Kibuye, jenoside yamaze igihe kinini cyane, yamaze amezi arenga 3. Ubwo twebwe rero twagiye twihisha ahantu hagiye hatandukanye, mu bihuru, mu ntoki. Hari n'abaturanyi bagiye bagerageza kuturwanaho, nabo bakaduhisha. Ayo ni amateka rero yaranze ubwicanyi bwabereye aho ngaho iwacu muri uwo murenge wa Murambi. Abantu benshi bahazi ku izina ry'Ikirinda. Aho ngaho Ikirinda niho itorero rya EPR mu Rwanda ryatangiriye. Abantu baho benshi
barasengaga. Amatorero twari tuzi muri ibyo bice by'iwacu Ikirinda ni abaporoso ba EPR nibo bari biganje, hakaza abadive na ADPR. Ni amatorero twari tuzi Gatolika yo twagiye tuyimenya tuhavuye. Mu by'ukuri rero twebwe tubyiruka twabyirutse twisanga turi abaporo. Hari umuntu mwabonye twazanye yitwa Nyiraneza Noella. Uriya ni mushiki wanjye tuvukana, uriya niwe nkurikira. Noella twacanye muri byinshi. Muri jenoside mo hagati naje kumenya ahantu yari yihishe, ndahamusanga turihishanya. Ibyo ndaza kubigarukaho. Ubwo reka ngaruke rero ku mateka y'aho ngaho Ikirinda. No kuvuga ngo mbere ya jenoside ho imbere ho gatoya Ikirinda habaga abantu bitwaga interahamwe, bari baranabitorejwe, bari bafite imbunda mbere ya jenoside yuko itangira, bari bafite za grenade. Hari nk'igihe nk'isoko ry'Ikirinda iyo ryabaga ryabaye, iyo bashakaga kwiba, igihe bateraga grenade mu isoko rikaremura abantu bakiruka, abo bantu bagatangira kwiba. Ayo ni amateka tuba twibuka ya mbere ya jenoside ho gato. Icyahoze ari Kibuye mu bushakashatsi bwabaye mu rwego rw'igihugu, niho basanze imiryango nyinshi mu gihugu cy'u Rwanda yazimiye. Twari dufite burugumesitiri witwa Kabasha, ngo yari duwaye w'abandi ba burugumesitiri mu rwego rw'igihugu. Ibyo byaduwaye byo ni amateka namenye, sinzi ko ba burugumesitiri habamo baduwaye, ariko ayo ni amateka nzi kandi nakurikiranye. Ibyo rero ni ibyaranze aho ngaho iwacu Ikirinda. Mu by'ukuri rero ndaza noneho gutangira ubuhamya muri jenoside itangira. Jenoside ijya gutangira, Habyarimana ubwo twumvaga ngo yapfuye. Ni ukuvuga ngo ababyeyi bacu twabonye bafite ubwoba, nubwo twari abana ariko twararebaga. Rimwe na rimwe wabegera barimo kuganira bakaguhunga, ariko ukagira ibyo wumva. Bakavuga ngo igihe cyacu cyo kwicwa cyageze. Papa avukana na bakuru be babiri, hari umwe uwitwa Simpunga. Uwo Simpunga sinagize amahirwe yo kumumenya kubera yuko we ari mu bantu bari barahunze ngo bajya za Bugesera kera. Bivuze ngo yahunze papa atari yanashaka. Yakurikirwaga n'uwitwa Simbizi Oscar. Mu by'ukuri uwo Simbizi Oscar ayo mazina nagiye nyakurikira, ariko numva sogokuru abita, umaze kuba mukuru nibwo nabitekereje, ndavuga ariko ari amazina kubera iki yabaga ameze kuriya. Simpunga, Simbizi, bivuze ngo yarajyanye n'ibihe abo babyeyi bacu bakuru bavukiyemo, niko nabitekereje. Yagiraga murumuna we witwa Uwimana, papa witwaga Rukinanyanja Raphael. Yo ayo mazina yo yabo yo ntabwo nakurikiye ayo ngayo y'imbere. Mu by'ukuri rero jenoside itangira, ikintu nibuka nuko umuntu bari bagiye kwica bwa mbere ni papa. Papa yaracuruzaga. Uwo data wacu mukuru aza kumenya yuko papa ari bwicwe. Ahantu yakoreraga yari afitemo n'akabari.
uwo data wacu akimara kubimenya yaje mu rugo abwira mama yuko byarangiye papa ashobora kwicwa. Icyo gihe ikintu nibuka nuko Osikari yafashe icyemezo aravuga ngo nubwo Antoine ari umwana nubwo atari we mukuru reka tuba ari we dutuma kuri papa we. Ubwo nige wewe bari barimo gutuma baravuga ngo wirinde kugenda uca muri kano gahanda ushakishe izindi nzira unyuramo paka ugeze aho papa wawe akorera. Nuhagera hari abantu benshi ntumubwire yuko abo bantu baje kumwica hari umuntu ubyumva uze kumubwira umujyane mu cyumba umwongorere. Nabigenje gutyo nkuko bari babimbwiye ndamanuka nca mu nzira mbona ndahageze aho papa yakoreraga ndamubwira ajya mu cyumba mubwira yuko abantu baje nukuvuga ngo aho hantu hari akabariho hari huzuye abantu bafashe amakesi y'inzoga banayicayeho. Bivuze ngo abandi bamwe bari bicaye mu nzu abandi bicaye hanze bari abantu benshi cyane. Ubwo papa ikintu yarambwiye ngo mwana wanjye ibyo bintu nanjye nari nabitekereje. Arambwira ngo genda ubwire Uwimana. Uwimana ni murumuna wa papa ariko nawe yakoreraga nukuvuga ngo hacagamo umuhanda Uwimana yakoreraga imbere yaho papa yakoreraga. Arambwira ngo nkukuje ukabimbwira na Uwimana agenda bimubwire gutyo. Abantu bari mu nzu yiwe bose abareke azamuka ajye mu rugo atahafunze. Nabikoze gutyo nkuko papa yari yabimbwiye. Ndagenda mbwira Uwimana ndamubwira aba bantu buzuye hano nabaje kukwica. Nawe nasanze yari yabitekereje ariko urumva nta kimenyetso arabifitiye ariko yabonaga ari ibintu bidasanzwe. Ubwo namaze kubimubwira mitangaruka aho papa yakoreraga papa ahita mfata arambwira ati noneho rero ngiye kuca hano nk'umuntu ugiye kuri toilette mite nzamuka ariko nawe ntugume mu nzu nawe unkurikire kandi nuzamuka ntuce mu nzira ugende uca mu bisambu paka ugeze mu rugo. Ubwo nabigenje gutyo papa yamaze kugenda aciye munsi y'inzu nanjye nca munsi y'inzu ndamukurikira. Turagenda ngera mu rugo na papa yari yahageze n'ibintu byumvikana. Tukigera mu rugo papa ikintu yakoze yaravuze ngo abana mwese nago muri burare hano. Yarebye muri ba bantu bitwa yuko ari inshuti ziwe aravuga ngo wowe urajya kurara kwa kanaka wowe urajya kurara kwa kanaka twese agenda twohereza mu bantu bari inshuti ze. Twaragiye turaharara. Ubwo ba data wacu babyara ba papa nuko twari dutuye ku gasozi kamwe barangije ikintu bakoze baragiye nabo barara ahantu hamwe kubera ko bari biteguye ku isaha n'isaha za kwicwa. Ubwo na ba mama aho bari baboherejeho ntago mibuka ariko nabo ntago baraye mu rugo. Ubwo bwarakeye turagaruka dusanga ntago ibitero byaraye bije. Haciyemo indi minsi mikeya jenoside itari yatangira ku mugaragaro ariko ababyeyi bacu barara ahantu hamwe nuko ngo nibo natangiye kubona ba data wacu abo bose noneho bajya mu nka bakajya kuragira. Ubwo abana ubwo twabaga turi aho ngaho bavuga ngo mube mugumye aha ngaho twabaga turi aho badushyize. Ubwo rero haciye iminsi 4 papa yaravuze ngo ariko aba bantu baje kunyiba. Afata icyemezo cyo kujya mu buyobozi. Hari ahantu hitwa mu Birambo habaga witwa superefe. Ubona uko ngo hari kuri superefe Gitura.
aravuga ngo ngiye kureba superefe mubwire ibyabaye. Papa ubwo yarafashe urugendo agiye mu Birambo, yageze hafi n'ahantu hari komine yacu, yari komine Bwakira, abona umugabo umwe wari utuye aho hafi, bari kumwirukankana ku manywa. Baramwirukankana, baramufata, baratangira kumukubita, bamwiciye aho ngaho. Bagiye kubona babona inka, yagiye kubona abona inka, bari gutemagura inka bayicira aho ngaho, nta kwibaga, nuko ngo ukuyeho kuguru yagutwaraga nkuko kumeze. Papa yasakata, burugumesitiri yari inshuti ya papa. Angira bati noneho sinkigiye kureba perefe, ubwo burugumesitiri kubera ko yarageze hafi ya komine, yase areba burugumesitiri amubwira ibyabaye, aravuga ngo ko mbonye biseruka bamutemeye hariya, n'inka ye bakaba bayitemeye hariya, biriya ni ibiki? Burugumesitiri wacu arangije ikintu yabanje kumubaza, namubaje ngo wowe unyuze hehe? Papa abona yuko ibintu bikomeye. Papa yaragarutse mu rugo, kubw'amahirwe burugumesitiri wacu ntago yahise amwicira aho ngaho cyangwa ngo amufate bamwicira aho ngaho. Papa yagarutse mu rugo aravuga ngo mwitegure, nta mwana uri bwongere kugira ahantu ajya. Ubwo ahantu dutuye, iyo uri Ikirinda cyangwa se muri uwo murenge wa Murambi, ni ukuvuga ngo hari imisozi imwe uba ureba ya Gikongoro, Gitarama yo ni ukuvuga ngo uwo murenge iyo wambuka guvuye muri Gitarama ukirenga Nyabarongo wabaga winjiye muri uwo murenge dutuyemo. Ni ukuvuga ngo Nyabarongo niyo yatugabanyaga. Ubwo ku Gikongoro abantu bajyaga ku misozi bakajya kureba imyotsi, bari batangiye gutwika inzu zabo. Mu cyerekezo cyangwa ngaho iwacu Ikirinda hari ahantu hitwa Rusenge, urenze Ikirinda ho ntabwo ari ahantu kure, ni ukuvuga ngo twarahabonaga, naho bari batangiye gutwika inzu, abantu bari batangiye guhunga baca hafi y'aho twari dutuye. Ubwo inama zatangiye gukorwa mu dutsiko. Papa arangije yaraje aratubwira ngo mwabana banjye mwe, ubu ibintu byakomeye, wowe jya kwihisha kwa kanaka. Ubwo nanjye bagira abandi banyohereza ahantu bita Ikigandaro, ambwira ariko uburyo ndi bugende, ambwira ko ntari buce iruhande rw'ahantu hahagaze abantu. Nabikoze gutyo, ndagenda aho yaranyohereje njyayo. Maze kugerayo sinaciye mu muhanda wacaga imbere y'inzu yabo, ahubwo ngiye narazengurutse. Yari yambwiye ahantu hari agashyamba ari bumanukire nkahinguka mu rutoki, nkaza guhinguka mu gikari. Nuko nabigenje, nahingutse mu gikari, hari ku mugoroba ndabyibuka. Uwo mugabo arangije, ubwo yari yavuganye na papa, arangije nibuka ko yampaye amata anshyira mu nzu. Nsanga hihisha abandi bagabo babiri batorotse ibitaro by'Ikirinda. Ubwo twahise tuba abantu 3 muri urwo rugo. Bigeze nijoro mama nawe arahansanga, ubwo tubaye abantu 4. Muri icyo gitondo nko mu masaa 3 kwa kuna akazuba kaba gatangiye kuva, nibwo abantu bazamutse kuri uwo musozi wacu, bahera ku mwana w'umubyara wa papa, yari umusore ukuze, baramwirukankana, arirukanka bagenda bamuteragura imijugujugu y'impiri yenda batazizi, ni ibiti bashyiragamo imisumari, cyabaga ari igiti kibyibushye hasi n'imihoro ityaye cyane. Yarirukanse, bamutsinze nko muri metero nka 300 y'aho twebwe twari twihishe. Ariko uwo mugabo wari uduhishe aravuga ngo ntimugire ubwoba,
mwe mugumye ahangaha nta muntu uri bubasange hano turebe ko bwakwira. Ubwo twagumye muri iyo nzu, ubwo burira umaze kwira uwo mugabo wari uduhisha aravuga ngo rero murabona ko hano hantu mwatangiye kuba benshi kandi kubigaragara ubwicanyi bwakomeye. Ibwakira aho ngaho kuri komine bari baraye bahiciye abantu bari bahungiye muri komine, hari inzu ngo bitaga Iga yari yahungiyemo abantu benshi cyane. Nuko ngo kubera abantu bari bahari boherezagamo za grenade nyinshi ziturikana abantu bari bari aho ngaho. Ubwo Ikirinda nuko ngo naho bari baraye bishe abantu bahungiye Muresi. Muresi Ikirinda nuko ngo Ikirinda hari kubera inama y'abapasiteri mu rwego rw'igihugu. Bivuze ngo umupasiteri wese wa EPR yari ari Ikirinda. Ubwo abapasiteri b'abatutsi birumvikana, ubwo nabo bahise biyunga kuri abo bandi bari bagiye guhungira Muresi, n'abana babo abaganga b'Ikirinda bahungiye muri Muresi, bose bari bari aho ngaho, bari benshi. Aho ngaho bari bahungiye, umuntu wavuyemo ni umuntu umwe niwe warokotse mu bantu bari bahungiye Muresi, ni uwitwa Pasiteri Mugemera Aroni. We n'ubu ngubu aracyariho ariko ni umusaza. Nawe yarokowe nuko za nterahamwe z'Ikirinda zari aho ngaho zaje kuzenguruka aho ngaho kugira ngo abantu bataza gusohoka. Nuko ngo babonye Mugemera asohotse akase gutya munsi y'ibyo bishuri bari barimo, bumva ko nyine ataza kurira ngo arenge urwo ruzitiro rwari ruri aho ngaho. Ubwo Pasiteri Mugemera yaruriye agwa inyuma, amaze kugwa inyuma siyajya kure, igihuru cye kiri aho ngaho hafi, yihisha aho hafi. Ubwo abandi babonye hashize umwanya barirukanka bajya kumushakisha, kubw'amahirwe sibamwica, sibanamubona. Icyo gihe we bwamaze kwira cyane, ava aho ngaho yari yihishe aragenda aca kuri Nyabarongo. Nyabarongo rero yahari iwacu, no kuvuga ngo iteme mo hagati hari ahantu wageraga wahakandagira iteme rikaba ryavuga. Yakuyemo inkweto agenda kuri bya byuma biba bitangire ku buryo yenda nta muntu wahirikira umuntu nko muri Nyabarongo kugira ngo agwemo, ni ibyuma biba biporoteje ku mpande. Agenda binyuraho abona arambutse. Hari na bariyeri, ariko ku bw'amahirwe niba bari basinziriye ntabwo tuzi ngo byagenze gute, abo hantu yaranyuze ajya Igitwe. Ubwo rero reka ngaruke ku mateka yacu mu rugo. Ubwo nari navuze uburyo twavuye aho hantu twishe bwa mbere batujyana ahandi hantu. Uwo mugabo yari azi ko ari inshuti ye wo mu rugo, ariko hari umumama w'umututsi. Ubwo yaduhaye abasore be babiri ngo baduherekeze. Baraduherekeje, hari ahantu twageze, umusore umwe dusigarana aho ngaho muri urwo rutoki ahantu twari turi kugira ngo tuze kubona ukuntu twambuka, undi ajya kuducungira. Tubona aragaruka aradutwara avuga ngo nta bantu bari hariya, tugende. Turagenda, twaciye aho twarebagaho papa yakoreraga inzu, bari bazisakamba, ari inzu ya papa, ari inzu ya data wacu, zose bari kuzisenya. Bamwe bakiri no kuvugira hejuru y'inzu, sinzi hari ibyo bari bakiri gukuraho. Turahanyura tubona tugeze aho ngaho twari tugiye, ariko naho tuhageze kubera ko bari bafite ubwoba, bari bazi yuko aho hantu tuhagenda cyane. Baravuga ati rero abantu bose baba bazi ko ari hano muri isaha n'isaha, rero baza kubica. Reka tubahe imyenda yo kwifubika, hanyuma murebe ahandi hantu mwajya kwihisha. Ubwo twaragiye tugera ahantu hari agashyamba, ndi kumwe na mama, turi babiri. Tugeze aho hantu hari agashyamba, byari nijoro. Mama ikintu yakoze yaravuze ngo reka
turare muri kano gashyamba mu rukerera turashaka kandi hantu tujya kwihisha. Ubwo twaryamye aho ngaho nyorose igitenge ndabyibuka. Bigeze nijoro twumva abantu hakurya barimo kuhamagarana bavuga ngo murare amasaka ari hariya hepfo buriya ntabwo harimo inkotanyi mureke tujye kuhasaka. Batwitaga inkotanyi. Ubwo abantu bakomeje gusakuza ngiye numva mfite ubwoba. Mbwira mama tuve hano hantu. Mama aravuga ati tugende. Ubwo twaragiye twageze hari umupasiteri wo muri ADPR. Turavuga ko hari mama aravuga ngo hariye kuva ari kwa pasiteri reka tujye turebe ko baduhisha. Twarahagiye turakomanga uwo mupasiteri aravuga ngo muri bande dutangiye kuvuga ngo muragenzwa n'iki twumva atangiye kuvuga cyane turakomeza. Twageze ahandi hantu bari barabyaye mushiki wanjye mu Butisimo. Ubwo turavuga ngo reka tubayeho tujyayo. Tuhageze turakomanga baradukingurira. Mushiki wanjye nkurikira nawe yitwa Nishimwe Françoise, we nago yaje hano ariko nawe ndashima Imana ko Imana yamurinze muri ibyo bihe. Nuko ngo yari yihishe muri urwo rugo. Ubwo umubyeyi waho ngaho yaraje aratubwira ngo rero murabizi yuko abantu bose bazi ko turi inshuti zanyu, rero mwihishe hano bazaza kubashaka hano bakabica. Ahubwo hari mushiki wa Antoine uri hano nawe reka tumubahe hanyuma mushake ahantu mujya kwihisha. Ubwo twakomeje urugendo. Ubwo tubaye batatu. Tumaze kuba batatu nuko ngo mama aravuga ngo reka tujye kwihisha. Hari ahandi hantu bari inshuti zo mu rugo. Aravuga ngo hariya hantu hari umubyeyi witonda reka tujye turebe ko naho baduhisha. Twaragiye tujya kuri uwo mubyeyi. Tuhageze aratwakira aravuga ngo mbese muracyariho? Ngo twabyumvise abantu batangiye gupfa. Aravuga ngo rero reka nimwinjire mu nzu. Twinjira mu nzu aratugaburira arangije aravuga ngo rero mfite umuhungu wanjye nizera, ndizera yuko yamfasha kubahisha. Ikintu yakoze yadusize mu nzu aragenda abwira uwo muhungu we yitwa Samusoni. Iyo ndi gutanga ubuhamya gutya ndavuga ngo Imana imuhe umugisha kubera ko yaturwanyeho bihagije. Uwo Samusoni yahise yemera we kuduhisha, abwira mama we ngo genda ubazane hano mu rugo. Twaragiye Samusoni aradufungurira turinjira aratugaburira angira avuga ngo muryame ariko mu rukerera ndashaka ahantu njya kubahisha. Samusoni habaye mu rukerera aradukangura hakiri kare aravuga ngo reka njye kubahisha. Atujyana mu rutoki adushyira mu nsina adushyiraho ibishara. Abatazi ibishara yenda bavukiye mu mujyi ariko baba bazi insina yenda amashara ni amakoma yumye. Baturambikaho ibyo bishara n'ibindi byatsi byari bimaze kuma kubera ko bari baratangiye guhinga. Baradutwikira. Mama bamushyira nko kuri iriya nkingi urumva twari twegeranye. Mushiki wanjye nawe bamushyira hafi yaho nanjye banshyira hafi aho ngaho. Uwo ni umunsi wa kabiri jenoside yatangiye iwacu. Ndaza kugerageza kwihuta ntari ibyo ndi bugende ncaho kubera ko mbivuze. Urumva jenoside yabaye iwacu ikarenza amezi 3 ntago byose nabivuga. Ubwo twihisha aho ngaho muri ibyo bishara. Data wacu mukuru bamuvumbuye turi aho ngaho ariko bamuvumbura ku gasozi kari hakurya yaho twari twihisha. Bamuvumbuye twagiye twumva hari mubyara we w'umudamu nawe wari wihisha aho hafi. Nawe baramuvumbura twumva turi muri urwo rutoki. Barabatwaye bajya kubica. Babajyana mu mugezi winjira muri Nyabarongo witwa Amashyiga. Data wacu urumva bari bafashe n'abandi bantu benshi bagiye bakura hirya no hino batangiye gutemagura abantu. Data wacu yahise asimbuka agwa muri uwo mugezi
bamwicishije amabuye, ni ukuvuga ngo buri muntu wese yafataga icyo atera bamwicira muri ayo mazi. Ubwo n'uwo bari bafatanye bose babiciye aho ngaho. Ubwo byageze nimugoroba rero turi muri urwo rutoki, njyewe ubwo nahise nimuka kubera ko nabonaga twegeranye, njya hirya mu rutoki hagana hirya, nanjye kwiyorosa nk'uko kuri bari banyoroshe. Urumva nari nakopeye, nari nayibonye ukuntu babigenje. Ubwo nimugoroba Samusoni aje gutwara mushiki wanjye na mama, njye baza kunde handi nari nihishe, baranshaka barambura, bazenguruka mu rutoki bashaka, we yarambuze atwara mushiki wanjye na mama. Bigeje nko mu saa 6 z'ijoro, hagati ya saa 6 na saa 7, imvura yaraguye ari nyinshi, igwa nkiri hahandi nihishe, itangiye kunyagira. Ubwo mpita mbyuka aho ngaho, njye nisinziriraga. Ubwo ndagenda ndakomanga, maze gukomanga, ubwo Samusoni abyuka vuba arambwira ati, ninde ni Antoine, wari urihe ko twagushatse mu rutoki hose tukakubura? Ndavuga nindi hariya mu rutoki. Ikintu nakoze bwarakeye, ubwo ngubwo cyagiye, ariko yari yadusanga, yari yagiye kureba ahandi hantu azajya kuduhisha. Aravuga ngo noneho mama wawe na mushiki wawe nzabajyana ku mushuti wanjye wemeye kubahisha, ariko wowe kubera ko nabonye yuko uzi kwihisha ndakugumana. Nagumye aho ngaho, nkajya njya kwihisha mu rukerera, nkaza nkarya. Ariko igihe cyarageze ngewe kurara mu nzu, numva kubera ko iwacu baranasakaga bagasakana nijoro, numvaga ndaye mu nzu baza bakahansanga. Ngewe nikundiraga ibihuru, nikundiraga kwisha mu ntoki, mu masaka ho ni gakeya, naho twishanye n'uriya mushiki wanjye mu mikenke. Ubwo yarabatwaye, ngiye nsigara aho ngaho. Ariko uko haciye iminsi, yaje kubona mushuti we w'umadeperi, yaratuye ahantu kure, hari nko kuva ahangaha, hari ugera abazi Rugende, nka za Rugende cyangwa se urenze za Nyamirambo. Urumva twagombaga kujyayo rero, kubera ko uwo muntu yari yemeye kumpisha kandi hari kure yo mu rugo. Yaravuga ngo uyu mwana abantu bahariya ntabwo bamuzi, yenda aho yahakirira. Ndabyibuka yarambwiye ngo tuzagenda, kandi tuzagenda ari ku manywa. Byanteye ubwoba, ndavuga se nitugenda ku manywa, papa yajyaga akora ikosa akatujyana aho yacururizaga turi abana. Ubwo bivuze ngo abantu benshi bari batuzi. Nibaza hari ahantu hari agasantere bitaga i Murambi, uburyo turi buhanyure. Aravuga ati wowe ntugire ubwoba. Arangije arapfukama arasenga, aravuga ngo Imana yabyemeye, nubwo ari mu saa 8 turagenda. Twaragiye, anjyana ahantu hitwa Inyamugari. Aho ngaho noneho nabonaga hari hafi y'ahantu haca Nyabarongo. Twaragiye tugerayo ku mugoroba. Uwo musore yari umusore ko ufite inzu yiberamwo, yemera kunkingurira, aravuga ngo nzaguhisha. Uwo mugabo wari uduhishe agaruka mu rugo. Ubwo aho ngaho narahihishe, ariko yanze kunsiga mu nzu. Aravuga ngo kuko urakana nta muntu uri bubimenye yuko uri umututsi, ngewe ngiye guhinga, ngwino tujyane. Yari afite inka imwe. Aravuga noneho wowe uraba ureba iriya nka, ntugire ikibazo kandi ntutinye abantu nubona n'abantu. Twarajyanye tugera aho ngaho. Ubwo mba mpagaze hafi y'ahantu hari inka, abantu bakajya baganira, bakajya kumva hakurya. Ubwo hakurya y'urwo ruzi ni ukuvuga ngo hari muri Gitarama, nubwo ubu ngubu hasigaye mu karere ka Ruhango aho ngaho dutuye. Ni ukuvuga ngo ukajya kumva umuntu avugije ngo dore umurambo, n'undi hashira akanya ngo dore n'undi umanutse, ngo uriya wowe warahagamye. Ni ukuvuga ngo abantu b'iwacu rero urupfu bapfuye rwari rubabaje. Ni ukuvuga ngo twebwe kwa kundi abandi bafite amarimbi bajya kwibukiraho,
akenshi twebwe iyo tugiye kwibuka dushyira indabyo muri Nyabarongo. Ukuvuga ngo natangiye babwira uburyo abantu bicirwaga kuri komine Ikirinda ku misozi. Hari n'igikuku bita igikuku cya Rusenge. Ni ukuvuga ngo cyari igikuku kiteye ubwoba. Tekereza ko hagaragara hejuru yacyo umuntu bamusunikira muri icyo gikuku akageramo hasi yapfuye. Hari ahantu habi cyane. Ubwo bamwe bagiye babajugunya aho ngaho mu gikuku, byari bikomeye. Ubwo aho ngaho narahihishe nkajya nkurikira inka. Hashize nk'iminsi nk'itatu arambwira ngo Antoine, ntabwo uri bunkurikire, abantu batangiye gutekereza yuko uri umututsi, wowe ugume hano mu nzu. Asiga nkingiranye mu nzu nguma aho ngaho. Ndangije ubwo hacamo iminsi, hari umugabo wahansanze yarakiri umusore aza kuhihisha. Ni mukuru w'umuntu witwa Nafutali. Nafutali muramuzi, ni umunyamabanga uhoraho wa Ibuka. Mukuru we rero wansanze aho ngaho, turihishana aho ngaho. Tuhamaze iminsi, uwo mugabo wari uduhishe aravuga ngo nimusohoke nta kibazo, mujye kota akazuba mu gikari, hirya hari urutoki, nta nzira iriyo, ku irembo nta bantu benshi bakunda kuhanyura, mwe mwota akazuba nta kibazo. Ubwo twari turi mu gikari, twagiye tubona igitero giciye hakurya mu muhanda wari uhari, kiragiye aravuga ngo bari aba n'abagiye kwica hirya iriya. Ubwo twebwe turaho ngaho mu gikari, haciye nk'isaha. Ni ukuvuga ngo twagiye twumva abantu bari kuvugira ku irembo ari benshi. Baravuga ngo ubu bantu si wasanga bakase bakaza hano. Ubwo barambwiye ngo uva hano ngo rungurukira ngaho munsi y'inzu urebe yuko abo bantu atari cya gitero. Ubwo nagiye nkirunguruka ngera aho ndeba ku irembo, mbona nkubitanye n'abantu benshi cyane bafite imihoro. Twari uduhoro dusa nkaho dusongoye. Icyo gihe nibwo nabashije kubona imihoro bagendanaga, imihoro isongoye ityaye amugi yombi. Twari uduhoro kubera ko hari abantu bajyaga bajya ku ibagiro kujya kubagira y'inka, nabonaga ari umwe n'utwo duhoro. Bari bafite impiri bateyeho imisumari. Nkikubita amaso ibyo bintu, aho kugira ngo ngaruke mbabwire ngo ni igitero, ni ukuvuga ngo nahise nurira kuri urwo rugo, babona nguye mu rutoki. Ubwo cya gitero kiraho ngo karakana burasi inkotanyi, bamwe baca haruguru y'inzu abandi baca munsi y'inzu. Ubwo hari urutoki, ubwo manuka mu rutoki, niruka nsanga ahantu hari umukingo muremure, ndabyibuka. Ariko hasi bari barahahinze, ndasimbuka ngo aho ngaho bari barahinze. Ubwo bageze kuri wa mukingo, kubera Imana bo banga kubusimbuka bajya kuzenguruka. Ariko bandi baciye haruguru yo mu gikari binjiye mu rugo mo ndani, babonye uwo mugabo twari twihishanye. Baravuga ngo nimugaruke twavumbuye inkotanyi, nimugaruke twavumbuye inkotanyi. Ubwo abandi bari mu rutoki bari bankurikiye baragarutse. N'uwo mugabo wo muri urwo rugo yaravuze ngo ako kana nako ku rugo rwa haruguru nuko kababonye kakiruka, ariko ntabwo ari inkotanyi, nimugaruke. Ubwo nuko baretse kunyirukaho, Imana indinda gutya. Ubwo ngeze aho ngaho hafi y'umugezi witwa Amashyiga wajyaga muri Nyabarongo, hari inzira tunahanyura. Kimwe mu bintu nibuka ni ukuvuga ngo tugita umuhanda tugiye kujya aho ngaho, hari umurambo wari uri munsi y'itema aho ngaho. Ngiye kumva numva abantu baravuze ngo uriya murambo muri kubona ni uw'umuhungu wo kwa Munyamugo, wa wundi wacuruzaga. Bari bamaze iminsi bishe data wacu mutoya w'umuhererezi. Ubwo ndabyumva, ariko aho hantu ndahanyura. Mpanyuze, ubwo nageze muri ako kagenda nanga kwiruka kugira ngo abantu bataza kumvugiriza induru bavuga ngo uriya ni inkotanyi. Ngenda bisanzwe. Ubwo ni ku manywa,
ndagenda nca aho ngaho ndagenda, ariko kimwe mu bintu nshimira Imana, yari yaranyimye amarira. Ubwo numvaga ngo ba data bacu bapfuye, hari mushiki wanjye wakurikiraga Noella yitwaga Pasikaziya, bamwica nabwo narabimenye. Ubwo icyo gihe bamwishe, none nasubiye he handi nari nihishe bwa mbere, barambwira ngo ka Pasikaziya, kubera ko kari akana gato cyane, nawe kajyaga kwihisha kirirwa gakina n'utundi twana. Aravuga ka Pasikaziya uzi ko nako bakishe. Ubwo noneho avuga ndikiriza, maze kwikiriza ikintu baravuze ngo ariko uyu mwana ateye gute? Umwana utarira, twamubwiye ko se wabo bamwishe, tumubwiye ko umushike bamwishe, kuki atarira? Ubwo ibyo birarangira. Aho rero ndi kuhava, naraje nsubira hahandi navuye nyine kwa wa mugabo wampishe bwa mbere. Ndahagera, maze kuhagera numva haruguru hari kuvugira abantu benshi, njya kwa murumuna we, nca mu gikari, ninjira mu rugo. Akimbona aravuga ati mama wawe bamuvumbuye hano haruguru, none nawe ugeze hano hantu koko? Reba ahandi hantu ujya kwihisha. Ndongera amanuka muri urwo rutoki, ndagenda, ngiye kugera ku muhanda hari umugabo twari duturanye, yagendanaga imbunda kuri moto. Agiye kumva numva moto, numvise moto, ndebye mbona uwo muntu ndamuzi. Aho kugira ngo niruke nahise ndyama aho ngaho nari ngeze. Kubw'amahirwe hari ukuntu bacaga imigende yandi itangira amazi kugira ngo amazi atazajya amanuka yiruka. Ndyamamo aho ngaho, moto iraza, naryamye nka rwose umuhanda wacaga munsi yanjye, moto iraza icaho iragenda. Maze kurenga nongera ndahaguruka ndagenda. Maze kugenda njya ahandi hantu nari natekereje kujya. Ubwo ninja guca mu nzira, nca mu ntoki, ndagenda mpinguka nanone aho hantu. Hageze nazamutse mu rutoki, ndagenda mpinguka mu gikari, ndakomanga. Barambwira ngo Antoine, noneho ko wagenze ku manywa bimeze bite? Barambwira bati gerageza urebe ahantu ujya kwihisha, kubera ko bagiye gusaka kwa kana kabazi ko ariho mushobora kuba muri. Shaka ahantu ujya kwihisha. Ndongera nsubira inyuma. Icyo gihe uwo munsi wari umunsi udasanzwe kuri njyewe. Ubwo nasubiye inyuma, nca muri rwa rutoki, ngiye nanyura ahantu hafi y'udushyamba, kubera ko bari barambujije guca mu nzira abanyamaguru bagendamo. Ndagenda nsubira hahandi, noneho ndagenda avuga intubu wasanga barangije kuhasaka, reka nsubirayo. Ndagenda nsubirayo, ariko niryamira aho ngaho mu rutoki. Maze kuryama mu rutoki, bumaze kwira nibwo nazamutse njya aho ngaho baduhishaga, ari naho mama bari bamuvumbuye. Ubwo barambwira ngo mama wawe rero bamuvumbuye hano. Ariko kubw'amahirwe harimo umugabo umwe yabwiye mama, aramubwira ngo none se ko twajyaga tuzi iwawe ukatugaburira ukaduha n'ibyo kunywa, nta mafaranga waba ufite ngo tukureke? Uwo mugabo yaguraga inka akongera akazigurisha, wari uduhisha. Mama yibuka yuko hari amafaranga yari yahaye umumama wo muri urwo rugo, ariko umumama wo muri urwo rugo afata ya mafaranga ayabikana n'ay'umugabo wiwe. Arangije aragenda nyine, ahita abwira umugore w'uwo mugabo, aramubwira ati zana kuri ya mafaranga tuhe bano bantu. Ubwo interahamwe zakurikiye uwo muntu ugiye kuzana amafaranga, kwa kundi yakuyeho zahise ziyamushikuza yose. Mu kuyamushikuza, ubwo basohoka ari babiri, bahita bava muri icyo gitero biruka. Noneho kwa kundi bamanutse biruka, igitero kimwe kiravuga ngo bari abantu bashobora kuba batwaye amafaranga, bakurikira aba bantu batwaye amafaranga. Ubwo mu kuyatwara, ubwo mama yashidutse, abantu bose birukanse ku mafaranga, asigaye aho ngaho. Umuntu umwe aramubwira ngo nyura aha ngaho ugende, bari abantu bashobora kuza guhita bagaruka. Mama nuko yarokotse nanone icyo gitero. Arambwira ati rero mama wawe
yarokowe n'amafaranga batwaye. Ati ariko igifite agaciro bwari ubuzima bwe, kuba batwaye amafaranga we ntibamwibe, babe ntibamwice, ayo ni amahirwe yenda hari Imana yazamurinda akabaho. Barambwira ngo rero shaka ahandi hantu ujya kwihisha. Ubwo byari ninjoro ariko bwari butari bwira cyane. Ubwo nagiye nshakisha nyine igihuru najyamo, ndagenda ngera ahantu ndi kunyura mu rutoki rwaho ngiye kwambukanya inzira yajyaga kuri urwo rugo. Urwo rugo rwari urw'umugabo wari umwicanyi bandi kwa kundi no kwanga muri karitsiye hari igihe wasanga hari abicanyi baruharwa bandi bahagarariye abandi. Ngiye kwambuka akayira, umuntu wari uri kumanuka muri iyo nzira abantunze itoroshi, antunze itoroshi. Ubwo nshaka gusubira mu rutoki ngo niruke ariko abaramenye ngo niko numva yavuze izina ryanjye ngo wigira ubwoba ngo humura ngo nago ndi papa. Ubwo numvise ambwiye neza. Ubwo ndahagarara mbona araje aranshuhuje amwe ngo tumanuke dusubire mu rutoki. Turamanuka dusubiye mu rutoki, arambwira ngo none se utekereje kunyura hano gute? Ndavuga rero nandi gushaka ahantu ujya kwihisha. Ati se papa waba umuzi? Ndavuga nti ndabizi, ndamuzi kubera ko abantu benshi baramuvuga. Arangije arambwira ngo rero papa ni umwicanyi ariko ngewe nta kintu ndi bugutware. Arambwira ngo ubugumye hano muri uru rutoki ngende mbaze murumuna wanjye yuko twaguhisha. Ubwo nagumye aho ngaho yarambwiye, aragenda bavugana na murumuna we. Arangije kumuvugisha babaza undi murumuna wabo nanone, kuri bo bemera yuko naza kwihisha mu nzu yabo. Ubwo yaragarutse arambwira ngo turakujyana mu nzu kandi ntugire ubwoba. Ndavuga nti oya, inzu yanyu ntago nayinjiramwo. Arambwira ngo ntugire ubwoba, papa ntago ajya arara hano, aba yagiye mu kazi. Iyo bavugaga rero kujya mu kazi ni ukujya kwica. Arangije arambwira ati ngwino mu nzu tukugaburire, amasaha azira nayo turayazi. Yazaga hagati ya 5 na 6 z'ijoro. Tujya mu nzu, bahita banshyira mu cyumba cyabo. Bamaze kunshyira mu cyumba cyabo, barambwira ngo ihangane urye. Ndarya. Barambwira bati jya munsi y'igitanda nta wamenya, papa ashobora kuza yagera hano akaba yakwinjira no mu cyumba cyacu nubwo adajya yinjiramo. Jya munsi y'igitanda. Barambwira ngo niyinjira no gukorora ntukorore. Ubwo nagumye munsi y'igitanda. Ubwo ndangije hashize umwanya papa wabo araza arakomanga, aravuga ngo nimumpe ibyo kurya ngo nsubire mu kazi. Yazaga kabisa afite gahunda yihuta. Arangije ararya, arangije ngo rero ngo nimuze mukinge ngo mujye hariya ku marembo. Bari bafite urugo rufite imyugariro, mwugare na hariya njye nsubiye mu kazi. Ubwo byagenze gutyo. Noneho mu gitondo barambyutsa, ariko bambyutsa noneho bwenda gucya kugira ngo njye gushaka ahantu ujya kwihisha. Ariko barambwira ngo nimugoroba nk'aya masaha uzagire ukuntu waza hariya ahantu twagukuye tuzajya tuza tugufate. Ubwo nageze mu rutoki rwabo mbona hararangaye, hari hahinze. Ngenda mu rutoki ariko mbona nta bihuru biri aho hafi. Ndangije ngenda mu rutoki rwabo, ku bw'amahirwe ngera ahantu hari ibiti by'imigwegwe. Niba imigwegwe ari ibiti sinjye mbimenya, ni ibintu bigenda bizamuka bikagwa gutyo ukuntu. Ndagenda nsa nkaho mbyegura, byari byoroshye kubijyamo, ndabyiyorosa. Umunsi wa mbere mbona burije nsubira ahandi, bigenda gutyo. Aho hantu rero maze kuhamara icyumweru. Wa mugabo yaje kumenya ahantu hari inka y'umututsi. Hari ukuntu bagwatirizaga inka, ubwo batazi kugwatiriza icyo ari cyo, ubwo barihangana. Ni ukuntu wagendaga ukaha umuntu inka ikazamubyarira, ubwo wamenya ko hari inka y'umututsi. Uwo mugabo yafashe igitero, arangije
akijyana aho hantu yari ajyanye icyo gitero naho hari umuntu wari uhagarariye interahamwe zaho. Aravuga ati iyi ni inka naragiye igihe kinini ntabwo mwayikura ahangaha, iyi ni inka yanjye, nta muntu wayikura. Uwo mugabo arangije ikintu yakoze, yaravuze ngo iriya nka turayisohora kandi turarara tuyiriye nayo. Uwo mugabo yaratambutse ajya ahantu hari inka, wa mugabo ahise afata umuhoro ahita amutema. Amaze kumutema bamukuye aho ngaho bamujyana mu bitaro Ikirinda. Bamaze kumutema ngiye sinzi ibyabaye, ngaruka hahandi nanone. Ngarutse hahandi ubwo baza kuntwara kwa kundi, ninjira mu nzu barangaburira, baravuga ati noneho tuze nushaka uryame no ku gitanda ntugire ikibazo, papa bamutemye nta kintu ukibaye uzajya uzawihishe. Ubwo nkajya mpararaho, numvaga yuko nta mubaza kuhasaka kubera ko babaga bazi ko ariko umuntu wamenyereye kwica abantu cyane. Mpamara iminsi, mpamaze iminsi rero, umunsi umwe nza gusanga basore barabaga muri urwo rugo bagiye kurara kwa mukecuru wabo. Mukecuru wabo yaje kurara hahandi ku muhungu we. Nakomanze gutyo, maze gukomanga numva umukecuru arambwira ngo yewe muntu urinde. Ngiye kwivuga ngo cyangwa ushanga uri inyenzi. Numva atangiye kuvuga cyane, nongera nsubira mu toki, nuko navuye aho hantu. Maze kuva aho hantu rero nasubiye hahandi nanone kwa wa mugabo aduhishe bwa mbere. Uwo mugabo arangije aravuga se wari usigaye uba hehe? Ndamubwira, arambwira ati rero barabimenye ko ari ahangaha mwihisha, bibaye byiza washaka kandi hano none ujya kwihisha. Ubwo ikintu yankoreye cyiza ni ikintu kimwe, yarambwiye ngo ngiye kukubariza ahantu mushiki wawe namuhishe, ari gashiki kawe gatoya, numve niba hari ukuntu bakurwanaho, niba byiza bakujyane aho Nowera yihishe. Nowera nuriya abo basigaye ari umumama, urabona ko yakuze. Nawe icyo gihe yari akana ari mu bantu bavumbuwe, we nako kana kitwaga Pasikaziya. Igitero kirabajyana kigenda kibakubitira mu nzira. Barangije Nowera no Pasikaziya babwira abantu ngo kandi papa naza arabakubita. Ubwo barangije baravuga ngo papa wanyu ari hehe? Ubwo batangira kuvuga nyine handi bari bazi ko ari inshuti ziwacu, bamurangira ngo papa ngo nimujye kumureba ahangaha, ngo bumvaga ko papa naza bo bari bwiruke. Ubwo yagiye kuri urwo rugo, amaze kugera kuri urwo rugo baramubwira ngo Nowera namujyanye kwa Manuel, ubwo Antoine wazamuzana tukamwereka kwa Manuel, hanyuma tukareba niba naho babasha kumuhisha. Ubwo naragiye ngera aho ngaho kuri uwo mugabo, aramperekeza anjyana aho ngaho Nowera yari yihishe. Nowera ubwo yibanongera urutoki ngo ugende uryame mu turiya twumbati, inyoni nizitangira kuvuga ukomange kuri kiriya gipangu, hanyuma urebe niba baguhisha. Nagiye muri urwo rukerera kwa kuri inyoni zitangiye kuvuga, ndakomanga, baraza barakingura, baravuga ngo uruwa hehe wa mwana we? Ndavuga nti ngewe ndi musaza wa Nowera. Ati njira mu nzu. Ndinjira. Nowera buriya bari baramucukuriye umwobo mu nzu. Iyo bumvaga ngo igitero kizaza, hari ukuntu basasagaho nk'umukeka, bakaba bashyiraho nk'ibasi hejuru kugira ngo nibaza batangire bajye mu byumba, we yari muri uwo mwobo. Igihe rero bumvaga ngo igitero cyaje, ngiye ntari nabonana no kiri hafi kuza, bamushyiragamo aho ngaho, ariko kubw'amahirwe nta gitero cyahaje muri ibyo bihe, keretse umunsi umwe nibwo hageze kuza igitero, ariko umuntu umwe abimenyesha Manuel hakiri kare igitero kitari cyaje. Ahagaze ku musozi arahamagara ati Manuel, bari bazi ko ari aho ngaho.
Nowera arirukanka hari no kumanywa rwose aragenda ajya ku gasozi kari ahagana hakurya ajya kwihishayo. Ubwo rero narahageze mpura na Nowera ndamubaza se ni hano hantu ujya wihisha? Arambwira ngo ni hano, ariko ndi mukecuru yahise anyereka hakurya y'aho ngaho naho yajyaga kwihisha. Ubwo ho hari byibura munsi y'ahantu hari agashyamba. Ubwo kubera ko ngiye ntakundaga kurara mu nzu ndavubwira rero twigendere, ajya kuhanyereka kuri uwo mukecuru. Tuhageze arambwira bati rero ntago wajya mu nzu, hari inzu y'umuhungu waho itari ikinze, baravuga ngo mujye kuryama muri iriya nzu, ariko kubera ko hari hakinguye mbona ntago twahisha, twigira mu bihuru byari biri aho hafi. Hari ibiti byitwa nyiragashihe. Nyiragashihe byo abaza kubimenya ndabizi ni bakeya. Ni ibiti bikura ariko ntibizamuke cyane, byagera hejuru bikongera bikigonda, ibyinshi usanga biba byarumye biri aho ngaho byarakoze nk'ikintu cy'igihuru gutyo. Ubwo mbwira Nowera rero niba hano hantu ariho batubwiye ngo twishanga ntabwo twahisha, reka tujye ahandi. Tujya muri iki gihe dusanga ibyo biti bya nyiragashihe, turabyegura ndamworosa nanjye ndiyorosa. Ubwo rero twabaye muri ubwo buzima. Kubera iminota ndagerageza kwihuta. Twabaye muri ubwo buzima. Ubwo twisha muri izo nyiragashihe. Igihe cyarageze nsubira hahandi kwa Samusoni. Nowera musiga hahandi, ariko nyuma nanone ndongera mpita ngaruka. Ngarutse rero Nowera arambwira ngo ntabwo uzongera kunsiga. Ubwo tubana muri ubwo buryo. Ariko njye ngira amahirwe no kuvuga ngo muri kwa kuri Imana yandinze kugira ubwoba. Kimwe mu bintu byamfashaga naranasengaga. No kuvuga ngo njye nibuka mu myaka yanjye hagati y'7 n'8, icyo gihe bari muri iyo myaka, umushumba aragiraga inka zo mu rugo azo kwa data wacu. Yarambwiye ngo tureke inzoga tube abarokore, hari icyuma cy'amasengesho cya ADPR cyabaga aho ngaho, tumere nk'abari abantu. Dange ndavuga njyewe rero nago nzahindura itorero ngo mve mu baporoso, yewe nzakomeza mu itorero ry'abaporoso, itorero ry'ababyeyi, ariko nzajya nitwara nk'abarokore, ndetse inzoga tuvuga ibyo tugiye turetse turihana. Ubwo guhera icyo gihe natangiye kumva ntangiye kujya nkunda gusenga, mbwira papa naretse inzoga nabaye umurokore, ariko nzagumya nsengera mu baporo. Ubwo icyo gihe rero narasengaga. Ubundi twari tumenyereye ko tujya ku rusengero kuri Noheli cyangwa kuri Pasika kuririmba byande by'abana. Ubwo ariko icyo gihe none nkumva buri cyumwe nagenda nkajya gusenga. Icyo gihe rero mu ntambara byaradufashije cyane. Nukuvuga ngo iyo navaga ahantu ngiye kwihisha ahandi, narabanzaga ngasenga. Namara gusenga nkafata urugendo nkagenda. Ubwo rero mpuye na Nowera twagumye muri iyo nzira. Byagera nijoro tugasenga, twavuga ngo reka tujye kureba yenda ahantu twaka ibyo kurya kuri uwo mukecuru, tugasenga. Ako gashiki kanjye gatoya cyane nako twageze kugira amahirwe yo kwishanya umunsi umwe. Icyo gihe bari bavuze ngo mu Rwanda ngo ubwicanyi ngo bwahagaze, ngo ni mugende. Icyo gihe twagiye ari ku manywa tusubira aho ngaho ako gashiki kacu gatoya kari. Ubwo batubonye tuje hakiri ku manywa, baravuga ngo muciye hehe nta bantu bababonye. Icyo gihe bararindira burira, baravuga ngo mujye kwisha kuba babonye muza ku manywa, bazi ko muranga baraza kubasaka. Tujya kwisha ahantu hari imikenke, ariko mu rukerera ubwo twagomba gusubira hahandi muri bya bice byaho twihishaga. Ubwo nari narakabwiye ngo nubona bagiye kukwica, mbere yuko bakwica uzabanza usenge. Simbizi bajya kumwica niba yarabonye ukuntu asenga, byo nabuze umuntu nabibaza. Icyo nzi nuko nawe nyine bamwishe. Ubwo rero twajyaga mbere yo gusenga hari akarimo twajyaga turirimba. Ako karirimbo karavuga ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi
rugi ushaka kureba Imana, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Ubwo iyo ndirimbo iyo twageraga aho ngaho twabaga tuyirangije twahitaga dusenga. Ndashimira Imana rero yuko yaturinze muri ibyo bihe byari bigoye. Ndashima Imana yuko yaturinze muri ibyo bihe byari bikomeye. Sinzi niba Noella yanyemera akaza hano, birashoboka yuko yenda hari utuntu yanyibutsa yenda nawe nibagiwe, akaba ahagaze hano. Ndamuha iminota itarenze nk'ibiri yenda nawe aze kugira ikintu yenda avuga. Ubwo rero igihe cyarageze, jenoside iri kurangira, ubwo tujya kwihisha ahantu hafi noneho y'aho twari dutuye. Ubwo tuhageze twasanze abantu batangiye guhunga, ariko tubona imodoka nyinshi cyane ngo zazanaga abantu bitwa abakiga ngo bajye gutangira inkotanyi zitari zambuka ngo zize aho ngaho iwacu. Tugeze aho twagomba kwihisha dusanga bagiye. Icyo gihe tugira ibyago bihita budukeraho. Haruguru aho hari amashuri ya primaire, ni ukuvuga ngo turangije kubera ko bwari bukeye turyama mu twumbati, twari utwumbati tugufiya cyane. Mbwira Noella rero reka turyame muri utu twumbati, ntugire ubwoba nta kintu turi bube. Twari tunabagaye rwose, umuntu wanyuraga aho ngaho yashobora kuba yatubona. Za modoka zazaga zashyiraga ibyo bitero hakurya, abavuye muri izo modoka birukankaga ngo bagiye gutangira inkotanyi kugira ngo zitambuka zigere iwacu. Twagiye gushiduka dusanga baciye ahandi turyamye. Twagiye kubona tubona haruguru y'utwumbati bari kugenda birukanka ngo twirukanke, abandi baca munsi y'utwo twumbati. Ariko turagumya turaryama. Noella arankundira siyiruka nanjye siniruka. Tubona baragiye, ariko tukumva amasasu. Hari umugabo wiriye iwacu wagendanaga imbunda, twagiye twumva bamwe batangiye kumanuka hirya biruka bavuga ngo kanaka baramurashe. Ubwo abantu tubona batangiye kumanuka, noneho hahandi twari turi hirya ari benshi cyane. Ubwo inka iza no kuyoba, iza handi twari turi, mbona umuntu araje iri haruguru neza yacu turyamanye ngaho, baraza mbona barayikubise nk'iragenda. Ariko dusigara twibaza, icyo gihe nabwiye Noella ndavuga se uyu muntu ntabwo atubonye. Ariko Imana ibifite ukuntu irinda abantu. Ubwo baragenda, inka barayijyana. Kubw'amahirwe tubona burishe. Umaze kwira, twahise dutangira urugendo dusubira muri ya mikenke twigeze kwihishamo. Turaharara mu rukerera, tujya ahandi hantu nari narabonye agahoro, habaga utwumbati. Nyanibuka ko icyo gihe najyaga nducukura, twari ko duhekenye. Ubwo umaze kwira turongera dusubira hehe hakurya, hahandi hakurya kwa Manuel, muri bya bihuru byacu. Turahihisha, abantu baho bamaze guhunga. Uwo mukecuru yari afite inzu, tukajya twinjira muri iyo nzu. Hari harimo ibintu by'amasaka bahuye, tukagenda tukabyiyorosa ari na kumanywa tugafunga inzu. Turangije ubwo tubaho ngaho. Hari harimo ibizi bitari byiza, ibyo nibyo twanywaga. Igihe rero kiza kugera, haza umuntu gukomanga aca mu gikari, twumva umuntu uri guhirika urugi, ariko yabanje gukomanga. Ubwo twaga gukingura, azengurutse ajya guca ku irembo, nsohoka buhoro ndirukanka. Ubwo nawe yanyirukanseho. Duca ahantu hari umwanya mu rugo, turasesera duhinguka mu rutoki, duhita tuzamuka tujya ahantu hari agasozi, hari n'agashyamba haruguru y'ibyo biti bya Nyiragashihe. Ubwo tugiye tubona ahantu, ubwo twari duhagaze muri ako gashyamba, ariko kubw'amahirwe umuntu ntabwo yadukurikiye.
tubona ahantu hari gucumba umwotsi. Nowera arambwira ngo ngiye gusaba amazi. Nabanje kumubuza ariko arambwira ngo hoya, ndagenda nibashaka banyice. Aragenda, nanjye ndavuga tujyane. Njya mu rutoki rwaho, maze kujya mu rutoki rwaho, ndamubwira rero genda usaba amazi, nubona ari abantu beza ubabwire nanjye bampa amazi. Ariko nubona atari abantu beza ntubabwire ko turi kumwe. Aragenda agiye gusaba amazi, asangana umupasiteri watwigishaga mu bana. Amubonye aramumenya. Aravuga ngo noneho hano hari ubushera, reka muba ari bwo munywa. Abuhaho Nowera nanjye baraza barantwara bampa ku bushera. Ubwo igihe abantu bari barahunze ikintu cyari kidutunze, twajyaga mu rutoki kureba ko hari akananasi gahari. Hari ukuntu nagakubitaga hasi, cyangwa se hari agasuka nabonye k'agafuni gatoya, uwo gafuni abatabizi muri ihangana, nagasuka kaba ari gatoya cyane gafite n'umuhini mugufiya cyane. Tugatema tukajya dukomba ya ntuza ya nanasi, rimwe na rimwe tugacika ibisebe. Ni ibintu byumvikana. Muri makeya rero aho tugeze muri urwo rugo nibwo twagize amahirwe no tumenya ko inkotanyi zambutse zaje iwacu. Ubwo uwo mugabo kimwe mu bintu yavuze, yaravuze ngo mbese kuki mwari mukihishe kandi inkotanyi zarageze hano iwacu. Ati n'ikimenyimenyi ziri hafi y'iwanyu neza ku mugabo witwa Porotazi. Kimwe mu bintu nahise mubaza, namubwiye se inkotanyi ko numva ngo zigira amatwi manini, koko wabonye zifite amatwi manini? Arambwira ati hoya. None se ko numvaga bavuga ngo zigira imirizo, zifite imirizo? Arambwira ngo hoya. None se kuri kutubwira ngo dusange inkotanyi nituhagera nago ziri butwice? Aravuga ati inkotanyi nago ziri kwica abantu. N'ikimenyimenyi twari turi kumwe ku gasantere k'Imurambi. Rero ntugire ubwoba, baraza turasuhuzanya, ni abantu nk'abandi, ntimugire ubwoba. Ariko arangije arambwira ngo ndabaha umukobwa wanjye mukuru, abaherekeze, hanyuma nimugera ahantu mureba ya mashuri yo hafi y'iwanyu, ndizera ko mwageze hariya mutayoberwa inzira ibajyana iwanyu. Ubwo yabigenje gutyo. Ubwo aratuzamura kuri ako gasozi, aragenda ducana mu Masaka, aratubwira ngo dore amashuri Murambi ngari, ariko mwirinde kugenda mu muhanda, mugende muca mu Masaka ku ntoki mpaka mugeze kwa Porotazi. Twaragiye tugera kwa Porotazi aho bavuga ngo inkotanyi ziri. Twinjira mu marembo, turagenda dukomanga ku rugi haruguru, tukinjira twumva nta muntu twitabye. Turangije turazenguruka tujya guca mu gikari, dusanga urugi rurakinguye. Twinjira mu nzu kugira ngo turebe ko twasangamo inkotanyi. Twinjiye mu nzu, ikintu twasanze amafoto yandagaye hasi, nta muntu n'umwe wari urimo. Turavuga ngo tujye mu rutoki turebe ko twabona inkotanyi. Ubwo turamanuka tujya mu rutoki. Tugeze mu rutoki nta nkotanyi twabonye. Turagaruka dusura mu gahanda kacaga haruguru, tureba hakurya ku mugabo witwaga Nyakayiro, nawe bari baramwishe. Tubona hicaye abantu babiri. Ndavuga ntiwasanga ziri ari inkotanyi. Ubwo tukitera nk'intambwe zingahe, tubona abasirikari babiri bamanutse biruka, baraza baradusanganira. Bakitugera baravuga ngo mwabana muravuye mukajya he? Iwacu haranagaragaraga. Turavuga tuti twebwe twari tuje kubareba. Muratureba se? Muratuzi? Uyu nguyu yaravuze ngo muri abasirikari b'u Rwanda. Genda avuga muri inkotanyi kubera ko urumva nabyumvise. Aravuga ati se, aravuga ati rero nimuzamuke mujye hariya hicaye bari abantu babakire. Ubwo turagenda batuzanira ibyo kurya, tugiye kurya kubera ko twari tumaze iminsi tutarya. Menya hari ya 7 tuya dukora ari hariya twahitangiriye. Ubwo kurya biratunanira. Umusirikare umwe aravuga ngo abantu bamaze iminsi batarya nago ubaha ibiryo ubibahata, ubareke bazana agatobe tuba ariko tunywa.
turagenda tujya hahandi bari barashyize abandi nanone bagiye bakura mu zindi mpande. Ubuhamya bwo ni burebure, ubwo bimwe nagiye mbisimbuka, ntabwo nagiye mbivuga byose rwose ntako ntagize ubwo ndangije tugera aho ngaho, papa hari ikoti rye rya kositimu rya giri, njya ndyibuka, niryo ryamfashije muri jenoside, niryo niyorosaga iyo nageraga nk'ahantu nkumva hameze nabi, hari igihe naryisasiraga. Naribuze rero tugeze aho ngaho, icyo gihe mu gitondo ndavuga ikoti ryanjye rihe, niba bari barimpishe simbizi ndibura icyo gihe nibuka yuko Inkotanyi haciyemo nk'iminsi nk'itatu, baravuga ngo noneho reka tube tubakuye aha ngaha tubajyane Igitwe. Ni ukuvuga ngo iyo uvuye Kirinda urambuka kugera Igitwe ni urugendo abantu bakoresha amaguru. Ubwo ndabyibuka Inkotanyi zaraduteguye, baravuga ngo nimugoroba nibwo muri bugende. Ubwo Inkotanyi ziraza ziraduherekeza zitujyana aho ngaho bita Igitwe, ariko tutari twagerayo kubera ko twahagurutse ari nimugoroba, ubwo ni hagati ya 10 na 11 tugera ahantu bita ku Muremera. Ubwo twari benshi pe, twari dutoye umurongo ubwo badushakira inzu yo kuraramo kugira ngo tuzakomeze urugendo mu gitondo. Tujya kuryama muri iyo nzu, kwa kundi rero abantu binjira mu nzu bagiye kuryama. Ubwo bumaze kwira njye nahise mbacika njya kwirarira mu gisambu. Ubwo navuye muri ya nzu, ubwo barambuze, barangije kumbura bajya kunshaka, bansanga nari ndyamye, baravuga se kuki wavuye mu nzu ukajya kuryama hano? Abasirikari nabo banguyeho ndabyibuka. Ubwo barangije baravuga ngo wowe wigira ubwoba, twarababohoye ntago mugipfuye, ubu ngubu muzakora muri bazima. Iki gihe rero nasubiye mu nzu, ariko ndashima Inkotanyi zahabaye muri ibyo bihe, zatumye tubaho, zatumye tugira ubuzima. Icyo gihe bwarakeye dukomeza tujya Igitwe. Ubwo habaye hari ibyo nibagiwe, Noella yamfasha nawe akavuga amagambo makeya ashoboka. Yesu ashimwe. Turashima Imana yabanye natwe mu rugendo rutari rworoshye. Mu by'ukuri ntago byari byoroshye pe, ariko Imana yarahabaye, ihabwa icyubahiro. Antoine uyu mureba yarahizwe biteye ubwoba, wenda byo ntago yabibabwiye, ariko uyu yari umwana umwe w'umuhungu mu muryango wacu. Ubwo rero hari umugabo twari duturanye yatanze inka, aravuga ati umuntu uzabona Antoine akabona papa we Raphael azaza atware iyi nka. Murumva gutanga inka. Baramushatse ninjoro, bamushaka ku manywa, ariko Imana yaramwimanye. Ikindi nshima Imana ni ukuntu papa ari kutwohereza ahantu tujya. Yafashe Antoine aramubwira ati akira amafaranga, dore intambara iratangiye, ntago nzi nimba nzarokoka, nta nubwo nzi nimba wenda wowe uzarokoka, ariko nuramuka urokotse wowe uzite ku muryango kandi uzaba umugabo. Buri hari igihe ababyeyi bavuga ibintu bagasa nk'abari guhanura. Ubwo rero uko byagenze kuri njyewe, yambereye umubyeyi no mu ntambara, kuko njye nari umwana, ntabwo nari nzi kwihisha, sinari nzi ko bagenda ninjoro, nabimenye mbibwiwe na Antoine. Niwe waje ansanga aho ngaho arambwira ati bagenda ninjoro, bigenda gutya, bigenda gutya, bigenda gutya.
nkuko yabibabwiye, ngewe nagendaga ku manywa nako karumuna kanjye, byageze aho bamfata no murumuna wanjye twagiye kureba aho papa yakoreraga. Ubwo badufashe bajya kutwica, ariko ndashima Imana ko ibyo twabirenze yabidusimbukije. Nkaba ndiho nubwo murumuna wanjye yapfuye, ariko njye ndashima Imana ko nkiriho. Antoine rero nkuko yabibabwiye, aho hose twagiye tubana, yabaye umubyeyi wanjye, akajya ndyamisha, yamara kundyamisha agasigara yicaye ancungira umutekano, niko nabivuga. Ndabyibuka igihe kimwe yandyamisha muri Nyiragashihe, harangije haza umuntu w'umugabo, ariko yaje nge nasinziriye. Arangije amaze kugenda arambwira ati, umuntu mbonye wowe uramubonye? Ndamubwira nti ntago namubonye kuko nge nasinziriye. Rero ndashima Imana ko inshingano yazifashe, ariko akazifata muri icyo gihe cyari gikomeye. Hari n'ahandi yibagiwe kubabwira, yankijije imbwa. Naramubwiye ngo ndashaka amazi, turagenda tukiva muri izo Nyiragashihe tukigera mu rutoki, mpita nkubitana n'imbwa zigera nko mu 10. Imbwa murazizi ziba zarariye abantu, zari zimeze nk'izasaze. Nkizibona, imbwa murabizi ko zizira umuntu wirutse, nge narirutse. Maze kwiruka, w'ikintu yakoze, yari afite ikintu cy'igiti cy'igisheke, nuko uko niruka nazo zinyirukaho, ariko nkubita amabuye, nazambwa zikubita amabuye, yavuze induru. Ariko icyo gihe abantu bari barahunze, hari hasigaye umwe kubw'amahirwe tubona imbwa ziragiye, dusigaye aho ngaho. Ubwo rero urumva yuko Imana yamukoresheje muri ibyo bihe. Ubwo rero intambara imaze kurangira, nisanze n'ubundi tubana aho ubu ngubu. Twarabanaga, twahageze tukiri batoya, ariko yari ameze nyine nk'umubyeyi wanjye n'ubundi. Yarandeze atari uko anduta, ntabwo yandutaga cyane mu by'ukuri, ariko Imana yari yaramuhaye ubwenge, ntabwo nabona ukuntu nabivuga. Wagira ngo yaraciye nko mu ikosi ryo kwihisha, tujye ubigenza gutya. No mu buzima rero n'intambara irangiye, Imana yamukoresheje iby'ubutwari. Twarabanye, tubana neza, cyane cyane ndashima nanone itorero ryanyu, kuko ryaramureze kandi ryamureze neza. Yambereye urugero rwiza mu bukobwa bwanjye, kuko namubonyeho icyitegererezo. Ni wa muntu watahaga saa 12 yabaga ari mu rugo. Nanjye narasengaga, ariko ntago twasengeraga hamwe. Tugasenga, tugahimbaza mu rugo turi babiri. Ndashima cyane rero yuko atabaye muri babasore bo hanze ahangaha bajya mu tubyiniro, bafite n'ingeso mbi. Yambereye icyitegererezo cyiza kugeza ubwo ankingiye. Yarankingiye, nta kintu nigeze muburana ku byo yari afite, yakoze uko ashoboye kose, ndamushima cyane. Ariko nsubiye inyuma ho gatoya, tukigera mu nzu abamo, ni ukuvuga ngo twahahuriye naho n'ubuzima butoroshye, kuko nta cyo kurya twari dufite. Nibwo twari tukiyubaka, tuba mu nzu ituzuye, ijojoba, amatafari ashinyitse, itanakinze, yewe nta birahure byari birimo. Murumva ukuntu byari bimeze. Imbeho yari nyinshi,
noneho nareba ukuntu bimeze nkenera umupira w'imbeho wo kwifubika, ariko nareba ubushobozi ndavuga Ntantwane ntago namwaka umupira w'imbeho, byaba ari ukumugora. Ndashima Imana ko napfukamye mbwira Imana ngo Mana ndashaka umupira w'imbeho. Muzi ko Imana yawumpaye, Imana yarawumpaye. Ntantwane ndibaza atanabizi ntabyazi, ariko Imana yakoresheje umuntu w'umusore wari uje gusura musaza wanjye wo kwa data wacu wari uri mu rugo. Ageze mu nzira ahura n'abantu bacuruza imyenda, abonamo ikote ryiza ararikunda, aravuga ati iri kote ngomba kurigura nkaryifubika. Ageze imbere aryitegereje neza abona ni ikote ry'abakobwa. Nuko yaraje, nta nubwo ubwo yarazi ko ari buhansange. Akigera mu rugo abona ikote n'ingeri ikwiriye, aravuga ati naguze ikote ariko nasanze ari iry'abakobwa, none akira. Ntabwo nabonye ko ari we ubyikoresheje, ahubwo nabonye ko ari Imana ibikoze. Ndashima Imana cyane rero ko hari aho yatuvanye, hari n'aho itugejeje ubu ngubu. Njyewe wa wundi wifuzaga ikote, ubu njyewe nshobora kuritanga noneho. Imana yakoze byinshi, yampaye urugo, kandi yampaye urugo rwiza pe. Ndabishimira Imana. Rero umuntu yavuga byinshi, ni byinshi cyane, ariko reka ndekera aho ngaho. Gusa Ntantwane ndamushima, na n'ubu ndacyamushima. Ndabyara akampemba, ni papa nk'uko papa yabivuze, akamubwira ati ugomba kuba umugabo kandi ukita ku muryango. Arabikora rero, ndamushima cyane. Imana igikomeza kumuha umugisha. Reka turekere aho ngaho. Turashima Imana rero yaturinze muri ibyo bihe byari bigoye, muri ibyo bihe byari bikomeye. Imana yarahabaye. Turashima Imana yuko iyo nzu nubwo itari yuzuye, ubu ngubu yampaye izindi umuntu akodesha akabonaho amafaranga. Ndetse ndashima Imana yuko n'ubu ngubu hari iyindi natangiye ariko itari yuzura. Ibindi nanone nzashima Imana mu minsi iri buze kuza. Imana ibahe umugisha.